Niko Bosco, ngo iki? Tariki 7 z'ukwa gatanu 2025 nibwo witwa ngo Rosine, umugore wa Irene, Yakoze iki? yitabye Imana muri wa Faisal azize kanseri y'amabere. Ituruka he? Ituruka ku buryo ngo umugabo we yamukubitaga yamukanze ibere. Yesu we, hanyuma? Hanyuma ngo ibere bamara kurica, umugore amaze kumugara, uwo mugabo nyine ufite akaboko kamugaye abona ko adakwiye kubana n'icyo kimuga cye. Abongewe ndi Irene, ibyo bintu muri kushinja ngo nakanze amabere y'umugore wanjye ngo bimuviramo kanseri kugeza apfuye, ibyo bintu ntabyo nzi. Urabizi ko ibyo bintu wabikoze wowe Irene, urabizi ko ako kaboko kawe k'iburyo kazima Kakoze iki? kakanze amabere y'umugore wawe akamuviramo kanseri mpaka apfa. Jihadi, wagize ikintu tubwirira RIB se? RIB mupfanyonyo, ndabakunda nkabura icyo mba alo. Harya abantu bakundaga kugucira urubanza bavuga ngo iki? Jihadi ni mumufunge ngo aratukana. Nese nyine ibyo bavugaga si byo? Si utukana wacyomanzi we? Yego, uzantuka nzamusubiza. Yes, ntabwo nzabyuka mu gitondo ngo njye gutuka umuntu. Ariko? Ariko uzantuka nzamusubiza. Akebo kajya iwahe? Akebo kajya iwa mugarura, agasozi kamanutse inka kazamuka. Kazamuka indi. Hoya, nukomeza gutukana gutyo bazakujyana muri gereza. Kandi njyewe niyo najya muri gereza najyana agasonga bugari mwangegeramo. Ubwo ugiye muri gereza wakajyana? Bakanzanira najya nkicaraho nkakabicazaho. Ariko ubundi uri gukora iki? Ariko ubundi ndi kwibaza, cyangwa se reka dusabe urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Yego, wowe urabasaba iki? Njyewe ndabasaba munkureho izi mpaca. Z'abaki? Z'abantu banga amahoro ku muntu, bifuriza umuntu ikibi. Umunsi nakoze ibigize icyaha bazampamagara, ndi umuntu urega nanjye shusho. Ubu urabyizeye neza ko bazaguhamagara kandi n'ubundi baraguhamagaye? Bazampamagara. Ntabwo uri hejuru y'amategeko? Ntabwo ndi hejuru y'amategeko. Ikindi? Ikindi, gereza ntabwo yubakiwe abantu bamwe tu. Cyakoze aho uvuze ukuri, hariya ni iwabo w'abantu bose. Nawe wajyayo, uzi ko ushobora kuvuga ngo ni Jihad ujyayo cyangwa niwe ukurikira ukajyayo. Ariko komye ko purizi, nkawe iyo wirebye ubona uzashaka umugabo? Nta mugabo nzashaka, ngiye gukora business nanjye njye sambana birangire. Yala, uziko bikaze. Niko Miki, ibintu biri kuvugwa muri ino minsi kuri Nyambura bivuga iki? None biriya bavuze ngo hari umukobwa unuka. Yego. Sinzi man, nyine amashyari yabaye menshi. Amashyari yabaye menshi. Ni njye niko nabivuga. Kubera iki se? Kubera ko sinumva ko Si wumva iki? Ni amatwi ugira? Sinumva ukuntu ujya kumva ko mugenzi wawe anuka. Ayo ushobora kubyumva wihita ubeshya agahambirwe nawe. Nibyo ushaka kubyumva, kubivuga kuri kamera se biratumarira iki? Biramuha views anahitinge. None se ubu ngubu si yahitinze, twese siwe turi kuvugaho? None se w'iminsi yose ahora ahumura? Wasanga ahumura. Wari iminsi uko wabigenza kose aba witoye umukobwa utahumura neza. Hoya, we barabimubajije aravuga ati ngende umusirimu, ntabwo ibyo bintu byamba. Nese atekereza ko bakoranye ikiganiro we buriya yamushimye? Nese Miki, ubundi wowe ikintu cyakubabaje ni iki? Ikintu cyambabaje n'uburyo nagiye mbona abantu bagenda bashyiraho amafoto ya Nyambo. Ariko ngo DJ Crush yarabivugaga akanakora iki? Akanaseka ngo namujyanye ku ruhande ngo ndamubwira ngo aranuka. Sha, yaramushyize ku ruhande, ntabwo yabishyira kuri kamera. Erega hari ukuntu umuntu asigaye akora ikiganiro ngo agashaka akantu kari buze kuba trend. Hariya rero. Hariya rero abakobwa bagenzi bawe twagucishijemo ijisho, uzavuga ngo umukobwa aramugenzi wawe ngo Irene ngo ni inshuti yawe. Hoya, aba yari inshuti ya Irene, Irene ntiyagisohora kuko ahubwo Irene yahita anasiba ikiganiro. Aba yari Miki bavuze cyangwa Ayisha, ikiganiro ahita agisiba burundu. Byereka nkubwire, ari njye yavuze kuriya, njye yashobora kwicuza impamvu yakuye iryo jambo mu kanwa. Hoya Miki, sigaho, watubwiye ko utazongera kwataka abantu. Oya, ntago nzongera. Ari umuntu uvuga agakabya, umuntu ushaka kuza ku karubanda. Ubundi hari umuntu ushaka kuvuga ntumusubize. Ariko? Ariko umukobwa mugenzi wawe kuza kuvuga ngo uranuka, nyine icyiza wenda nuko atavuze izina. Abo gasuko nashyize muri action, itangira uhamirize nk'igihori. Ngo nubwo bakora iki? Nubwo batuvuga, nubwo bagira gute, sisi hatuachii. Mambo. Mambo kaendelea. Mudakubita iki? Tutapiganisha kila adui wote Anayi. anayetaka kutuma mtekano wa hiki gihugu Inagira iki? inahungabana. Hapo twende kazi. Niko Miki, ngo nta kintu kiryoha nko kubona iki? Uzi noneho nko kubona umu ex wawe yarakubiswe, nta kintu kiryoha nk'iki. Yego ko Kristo wera, Miki, uzi kuri umugome buri. Kiraryoha. Ngo noneho reka ukora iki? Noneho reka ngusetse akantu nabonye, njye nabonye akantu. Hoya, ziba aho ngaho Miki, uzi kuri umugome. Kubona umu ex wawe yarabuze amafaranga, nta kintu kiryoha nk'icyo. Miki, uzi ko wasaze. Reka ngusetse akantu nabonye. Hoya, ubwo ni ubugome. Ah, genda Nabonye Hoya, ziba mvuge. None se uyu muntu mutandukanye umwifuriza ibintu bibi wowe? Gute se mwifuriza ibyiza? Ngenda Imana nitwifuriza ibyiza gusa. Imana nitwifuriza ibyiza gusa se we ntabwo wabimwifuriza? Nzajya gufata umwanya wo kwifuriza ibyiza nawe nkuteye igihe. Hoya, njye na n'ubu sindabyiyumvisha kuko uri agatinde. Kubona umu ex wawe yarakubiswe birakunezeza? Biranezeza. Ariko se Mana yanjye, kubona umu ex wawe yarakubiswe birakunezeza? Mana, ari umuntu mutandukana kubabaje ukavuga ati: "Mfite inkuba nayimukubitisha," ubuzima bukendereye. Ewe, sinzi n'impamvu ukiri inshuti yanjye, uri umugome bigeze aho ngaho. What you say? What you mean when? What you mean when? Sikovia, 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 imbariza uwo muntu ngo Meya w'ino uramuzi? Meya w'ino uramuzira? Meya w'inaha? Eh. Ntago muzi rwose. Karame. Ntago muzi. Ngo iki? Ngaho umuturage utazi meya w'akarere atuyemo, koko uwo muturage abaho? Mumbarize ngo waje inejo. Waje ino ejo se? Njyewe? Eh. Hari impamvu mfite yo kuba ntaramumenya neza. Tu, igisaza kitazi amazina y'abayobozi bacyo gusa, kibaze ngo cyitwa nde? Witwa nde? Nitwa Simbizi Damiyani. Eh. Izina ni ryo muntu rero. Ubundi njye nari nzi ko nta ndaya ibaho, ariko njye namaze kubyemera ubu nk'iyi si indaya koko. Niko yakangwa nubwo ari indaya yakubwira ngo iki? Njye nakubwira Linda n'imbere y'Imana, nubwo bambwira ngo urwaye sida ukambabarira ukamba gusa, namanuka Kizimbabwe. Niko Pasita Koronga, ibiki? Ibindi byose bisigaye. Ibihe biranumvise bavuga ngo byo gukanda amabere umugore wa Idirisa Vestine. Bo ibyo gukanda amabere, byo gusambanya umugore wa Idirisa, ibyo bigiri simbishyigikiye. Ariko? Ariko ibindi byose, murinda hari uri umugome. Ariko ibindi? Ibindi byose. Ibindi? Ibindi byose ntacyo ndi bukure. Ngaho rero utangira umubage we biradiyo we. Numvise bakwita biradiyo, ntabwo ari nyine ndi kwise. Murinda hari Rene, aho kugira ngo abana banjye babure ishuri, murinda hari Rene, twembi twajya imageragere. Ngaho mwembi mwajya imageragere, mbega inkuru ziryoshye! Najya amageragere cyangwa wowe ukajyayo. Ariko ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva neza. Ngo mwakoze iki? Twafatafashe mu kibuno, dufatafata mu kwaha. Mutumaho bande? Dutumaho ba chairman, dutuma ba camarade, dutuma n'abandi n'abandi. Ariko? Ariko murinda hari, reka nkubwize ukuri, aho kugira ngo abana banjye babure kujya ku ishuri. Ngaho Pasita Korode yifitiye ubwoba ko agacano ke bari bugasibe. Ngaho kugira ngo wakora iki se? Murinda hari Rene, nasanga ba jahadi mageragere. Ngo wasanga ba jihadi mageragere kubera iki se? Wowe urafata cano z'abantu, ugafata imyana, ukabwira ngo riri strike amacano y'abantu wowe. Yarangiza agakora iki? Warangiza ukanyihamagaza: "Koro, ufite strike zingahe muri dashboard?" Ese Sirivizo, kamakuru yangezeho ngo mu kabari wagiye kuririmbamo ngo bagukubise bakumena igufwa rya karaburize, ngo abantu bashaka kukwaka telefone ni abahe? Uyu dore ushaka gufata telefone. Hanyuma si gukubise inkonji uri kuri stage ugata ubwenge, ubwonko akabwaruramo n'uwuhe? Uyu niwe wankubise. Urabeshya, koko yagukubise? Yankubise, uyu nguyu muri yankubise, dore bose w'aka kabari.